ikintu kinakwereka ko yago n'umuntu witwa Buriyane bari inshuti ari yago byaramubabaje kuba yaratandukanye na Buriyane ari na Buriyane nawe harababaye kuba yaratandukanye nande na yago yago se aratanga ikindi kintu adafite yago yago hari yago muzima hari na yago pondate rero yago mubona uyu mubona kuri kamera ntago ari yago ni yago pondate yago waramuvugaga wa kera agapowa uri kubyumva urumva ko mwamwirukanse ho kuva kera yago wa kera ntanubwo abantu ntanubwo agiranaga ibibazo n'abantu nafateze kipe atanga ikiraga avuga ati uyu muntu arimo aranyangiriza izina mu mategeko biremewe uvuga ati uyu muntu ari kushinja yuko namuteye inda kandi njyewe ntayo namuteye namusabye ko dupima DNA yarabyanze nimwebwe nimushyireho imbaraga zanyu tujye gupimisha DNA noneho wowe n'ubumwere uzongera kukuvuga uzatanga ikirego muri libu uvuge ngo uyu muntu ari kumparabika kandi ibi bintu narabibayeho umwere Sandrine Sheje Imana imutunze igitoki ati ntago yarabikwiye ariko ninde wundi munyamakuru cyangwa ninde wundi muntu muri uru ruganda umaze nk'imyaka Sandrine amaze wari ukwe ngo kubera ko ngo ba Egide Bibio ngo bamaze ngigiye ngo harangwa muri RBA none se RBA bagiye kuhindura ikibinara icyo gihe RBA yaba ari ikibini murongesa Ben abonye abantu bamwihaye ngo yakoresheje umwana utujuje udafite imyaka kuri njyewe kuri yari yicaranye na nyina kuri Sabe ntabwo ari nyina uriye kuko numvisha avuga ngo mama we yapfuye niba ngo inda ngo amezi atandatu ngira ngo ibintu nk'ibyo uri aramurera birashoboka birashoboka kuri ariwe bamusigiye njye nta kibazo mbibonamo ahubwo ikibazo cyabaye ku magambo Sabe yabajije kari akana mbiya ngo ni grace wa undi bavuga ngo yatwaye abagabo b'abandi uriya niwe mama we nyina uriya mwana atwara abagabo b'abandi niwe bavuze siwe grace niwe bita grace uriya rero uriya mwana mama we ni grace niko bivugwa niwe babana niwe umureberera riba ahubwo itangira ibe hafi aka kana batangiye kugira ubu aka kana kazajya kajya mu ishuri niba kigisha ngo imibare kajya kabwira ngo mwarimu ngo riye ngo imanyeretse ko ngo bakubirinduye ibi bintu ntabwo ari sawa ariko se Emina none ntabwo impano y'Imana ntabwo irobanura oya bro reka mbabwire ibi bintu mu byiworere ibi bintu byaba bana muzana kuri izi mbuga nkoranyambaga ubu nk'uyu mwana yakubwiriza njyewe n'utari uyu mwana kumbwiriza byagorana Imana ikurinde reka gusuhuze kandi wifurize kugira ibihe byiza aho rose bakurikirana ibiganiro bya The Dynamic Show amahoro y'Imana akomeze kubana nawe cyane jya gukora cyane kandi usenge cyane byonyine muvuna ibyo bizagukura ku rwego rumwe bikagushyira ku rundi imbere yanjye hicaye Manudi Manuel Emi Nyawe Papa Isaro niwe tugiye kugenda tuganira ku bintu bimwe na bimwe biri kuvugwa muri iyi mihanda yambwiye ati muhungu wanjye ngwino nitereke kuri kabyindi nanjye mbakemo ngenje kumbyemba niteretse ku igyungujyo uri ku igyungujyo ibyo bintu bindi ntago mbizi ako emi hari abantu banyandikiye inbox barambwira ngo nimba subanurira igyungujyo wamba bari ukabasobanurira igyungujyo ukabasobanurire ibyo bintu byanyu ni ibiki mukabasobanurira okay umeze neza meze neza nawe umeze neza nta kibazo mfite nagiye mu gitaramo cy'abaraperi muri weekend yashize byari ibintu bimeze neza cyane igihe rero kirageze ngo abaraperi bicare bo ubwabo bisuzume babone yuko bafite ibintu byinshi kandi bafite abantu bafite ibintu byinshi kabisa byinshi bakwiye gukora kugira ngo bagaruke mu murongo wabo kandi byakunda neza cyane unambaye neza ngaho se ntamo mwana nyishyura ngo nkwishyure ebya turabimenyere nabwo se ndi kimwe ngiye noneho ndabihagarariye byose buriya nk'itsinda ry'ibikeri byitwa ngo urabona tuba dufite ubushyo igobe uri kumva nka shefu wabizanye niwe ubihagarariye uba warazanye iryo zina cyangwa ayo magambo ubwo babita ngo iki yo muri benshi wabibaza databuja wabizanye
Nize nje urabimbaza. Azagusubize nanjye numvireho. Umeze neza rero rukunde Manuel. Meze neza ariko ejo ikiganiro wakoresheje fata ku mavuta na Jihad nge nago nagikunze. Ntago wagikunze kubera igisa si ikiganiro. Oya ni ikiganiro ariko nge nago nigize nyikunde. Ntago nagikoze ngo gikunde. Oya buretse mane reka tujye nge Jihad ni shuti yange fata ni shuti yange. Uri kubyumva? Uretse kwenda na bejo neje bundi ushara guhinduka tukavuga uko twahuriraga mu kazi nkuko mbona nabamwe byabyatangiye kumera. Ariko nago ngiye kiriya kiganiro gihururiza ngo bafunge umuntu ngiye nago nakishimiye. Ni nde wigeze uvuga ngo bamufunge? Uretse gato mwana ibyo bintu tujye tubyihorera, tujye dukomorosya dukome n'ingasire. Mufu ndabeshya. Nimba umuntu mufitanye ikibazo mwebwe nimusorere ubwanyu. Yego. Ibintu by'imiryango mubikuremo. Ariko nta hantu wigeze wumva mvuga ngo nibafunge umuntu. Uretse. Hano ndagifite ikiganiro naracyumvishije wenda ni nabyo byarakaje yago bituma nawe aza kwiterekana waravuga. Nje na hantu namwe ubu ngiye gukora ikiganiro nta muntu numwe nshigikiye. Uko biri kose nta ubwiriza ribu gufunga umuntu rura rwego ruriho kandi rushoboye akazi kabo. Ariko ndagira ngo mbabwire mwabantu mwe ibintu aba bantu bari gupfa bo bwabo baraziranye. Ahubwo ndasaba yago abantu batabirimo abibakuremo. Bo bahangana ubwabo nyine nk'abantu baziranye. Je nakurikiye space. Yego. Nakurikiye space ya Godfather, nakurikiye space ya gobose nari imari. Ariko ikintu ngiye kuvuga ubwo buri muntu nyine arabifata ukabyumva n'ukabitekereza. Yago uyu munsi abantu bahanganye n'abantu bajya kugira amazina amwe amazina angana muri showbiz. None abo bantu barashaka we kugiti cye arashaka kabo bantu bari buze kuzima none we abari wasigara nyine ari head of ya bose cyangwa se ari ubahagarariye. Yego. Ariko nago ibintu biri buze gukunda. Nje nago narinzi nimba mu rugoretse nimba mu rungi sabe. Na Irene nkuko yagaba avuga muri space. N'umuntu witwa Chita Magic. Irene ni we editing iki kiganiro. Zana ya ma YouTube channel yabo bose ugende utereka mu nabantu bangana. Impamvu muri rutonde atigeze ashyiramo Filipita nuko channel ya Filipita bayibye. Mwarayitwaye. Bande mwebwe ibyo nago mbizi sibyo nuko aba bantu ubwabo baranganya amacano rero kuza kuvuga subufite 1M none ukabwira n'abantu ngo baze bakura aba subscribe babaze wowe bagufollowing hari guhangana abantu babiri bangana bro yego none ahubwo twebwe turi kuza tukajya mu bintu cyangwa ibi bintu tukabyisangamo nge nkabyisangamo basket bakabyisangamo babati makaca bakabyisangamo nabande bakabyisangamo ariko ni ibintu batagakwiye kuba barimo. Nini ibintu tutagakwiye kuba turimo kandi abo bose bavuze ngo mwarahawe mission iyi missions ko bavuga ngo mwarahawe ariko umenya ko umuntu ari umutinganyi wowe udatingana wowe umenya ko umuntu ankuru umugi wowe utarumwe ubwo muhurira mwese kuba pusha ngira uwo mugendana nkubwira uriwe nta kibazo nyine umbwira nyine ko bese ko yago yabaye inshuti na Buriyani kuruta n'undi muntu wese wo hano muri Uganda muri showbiz. Ni nkuko nakubwira ngo umuntu witwa Nyabitanga na Seti na Sam babaye inshuti na Muvunyi kuruta undi muntu wari wese wo muri show. Ibyo ndabizi kuko twarahoranaga. Muvu ndabeshye? Ntabwo umubeshye. Buri muntu hano agira umuntu bari inshuti ze. Uri kubyumva? Ni nkuko nubwo ashobora kuba nekereza ngo ndi inshuti cyane na Jihad ariko Big Man ari we inshuti cyane na Jihad kuko aribo bantu nibo bantu nabasanganye. Habwo ndikintu ngiye na Jihad dushobora kuba twarakoze nuko twa createinze content abantu bakayikunda twese tukagendera mwawe twese turafashanya ibyo bintu niko kure rero umuntu witwa Yago n'umuntu witwa Brian ikintu kinakwereka ko Yago n'umuntu witwa Brian bari inshuti ari Yago byaramubabaje kuba yaratandukanye na Brian ari na Brian nawe ahari arababaye kuba yaratandukanye nande na Yago sibyo niyo mpamvu ibiganiro byo Brian uherutse kumwumva ari gukora ibintu by'ibiganiro. Brian yarakijijwe ntago ibyo bintu akibibamo. Ntago ngenda nasaba nayo. Nareke Brian. We nahangane n'aba ba Jihad nabafata ku mavuta nabande nabande. Na umuntu bita Brian we yakire Yesu nk'umwami n'umukiza wiwe nkeka ko nta hantu agihuriye n'ibi bintu. Ari nacyo kintu cy'abantu nyereka mbateguje. Umunsi mwumvishije Brian yaje mukabona Brian biramurenza afashe mikoro araza aricara avuga. Muzamenye ko ibintu ari kuvuga. Hari aho bizaba byaturutse ntabwo bazamubona kandi ndagira ngo nsaba abantu bazi ko bari ahari ahantu bahuriye n'aba bantu bombi ari babiri cyangwa batatu nimwegera aba bantu mubegeranye kubera ko mwebwe ubwanyu muraza kwisanga muri ibi bintu hari aba DJ muri buze kwisangamo
mwebwe ubwanyu murabizi nicyo cyo nuko ari nabantu bumwiceye muri gusenga Imana mukavuga ngo mwatubabariye DJ Brian agaceceka Hamisi Sango ibintu ndi kuvugura bizi Hamisi Sango se kandi wabijemo gutyo aho yaburetse ngema mbivuze gutyo hari abantu muri buze kwisanga muri ibi bintu eh na Hamisi Sango birimo Impamvu muze Hamisi Sango we n'ibyo ndi kuvuga arabyumva kankwegera umbwire neza Azi ibintu byabereye mu bantu bo muri TV 10 muri bamwe na bamwe. Hari abantu rero bari buze kwisanga muri kese bitakagombye kuba ngombwa. Mushaka mwafatira na babantu hakirikare mukabicaza mukabaganiriza. Genda bibabwi hari genza nkivugira ibintu. None no shaka dufite abantu bakurikirana ibintu dukora. Mwebwe murabura gufata aba bantu. Ngo mwiceze mu bagira inama mubabwira uko ibintu bagomba kubikora mwebwe muri bamwe ngo ba big energy abandi ngo jihad niwe wacu abandi ngo fata ku mavuta niwe wacu abandi ngo roki niwe wacu mwabantu mwe ibi bintu muri gukora nago muzi byari byo kambiore ni hagarariye ahantu ndi kubareba mugundagurana hasi nk'uko man ubukurisho mwijuru nzaba mbareba nicaye mu buryo bwa data ubukurisho mu muriro ubiki kigano ndi gukora ni wumva arantu mbagamiye nange uvuga ati ibi nibyo koko nimba Sabe na Irene muri ndahari nacita barice bakabahuza ngo bahurijwe rusororo rusororo eh ariko ibyo nago mbize ariko abantu babagabo abantu dufata erega mani twebwe ari abantu wenda sinzi muvunya imyaka afite uko ingana nibi nije amaze muri ibi bintu ariko amenshi twaje muri ibi bintu tutuza twisanga kwa muvunye nayo kwa ruko ari urujyo muri ibi bintu ya twaje twigira kuri aba bayago kuri aba babacita kuri aba ba Irene kuri aba ba Philippite serious role model wawe ninde ni eminyawo role model wanje se kandi ufite uvuze ko ufite waje wigiraho ngiye cyane narenze ko nzakora ubuga rw'imikino eh cyangwa nka umunyamakuru w'imikino role model wanje twaje harambere gatare na uhari unaga ibi bintu kibibamo niwe kuko nibyo na umwana wese wumva gashaka kuza mu bintu by'itangaza makuru abenshi hari giye bisanga batangiye kogeza ibintu by'imipira cyangwa bibereye mu mipira none se burambira ko muri kigihe hari umunyamakuru reka tubare ku bana bagu badukurikirana za YouTube hari umunyamakuru wakwigiraho kuri YouTube bavuga ngo umuntu ngiye kumwigiraho cyakoze abasabe barahari arahari Sabe wamwigiraho Irene wamwigiraho Irene sura mwigiraho gute kandi nawe kumbajije waretse nka gusubiza Chita wamwigiraho yago wamwigiraho eminyaye wamwigiraho muvunyi wamwigiraho jihad wamwigiraho buri muntu wese wamwigiraho ahubwo uramwigiraho iki aho ngaho twayo 0 kwijana rwose ubimenye kubera ko ngushyize mu bakigirwa hutarimo ntago ndimo sindimo aho ngaho rwose ucyuye 0 kwijana okay ndakubwira impamvu impamvu nayumvise kuba ndimo kuba urimo utagakwiye kuba urimo impamvu ngo nayumvise nabo bose washyizemo ikiriyago nta wamwigiraho uyu munsi batamwigiraho kandi dufite abantu benshi cyane uramwigiraho iki nimba bivugwa yuko Sabe na Irene bajyanye bahaye uburozi yago bivugwa ko aribo baroze yago ikiri Irene ikiri Sabe ikiri na Chita ni ukuvuga ngo yago Irene na Chita baroze yago ubwo ngugo yagwararoze shiramo na Sabe namuvuze yago Irene na Chita muri space yarabyivugiye yagwararoze kumbe baramuroze barangije namwe babaha mission amakara ngo niyo yamukijije namwe babaha mission amakara y'abagoroze suyaze ariko ndabigarukaho uburyo bakindaguye umuntu witwa Punditi bakamukindagurira kwa nabyarabivuze yego ariko nimba aba bantu dutekereza ko aribo bantu twakigiye muri ibi bintu akaba aribo bari muri ibi bintu by'ubugoryi buretse nkubwire rero no ibi bintu nanjye mbibabwira abantu barapfa batumirwa kweri emi buretse gato mbanze nkubwire hari buretse wavuze ka nkubwire hari ikintu wowe uburi kwitiranya ku ishuri ibintu byose batubwiye muvo ibintu byose bishyize ku ishuri nibyo ntago ari byo ariko turagenda tugakuramo ibyo dukeneye wivuga ngo umuntu nta kintu bamwigiraho wowe igira kuri uwo muntu umukuru hicyo ushaka kumumenya ubu uyu munsi na abantu nugenda kuri uyu munsi none reka mbikubwire nugenda kuri buretse ariko abanyamakuru bari kuri YouTube uyu munsi nta kintu niki na kimwe ushobora kubigiraho none se umwigiye ho gukora neza ukareka kumwigiraho uko kuroga wabiki wowe igira ku muntu aho umukuru hicyo umushakaho
ntabwo kwiga kukwigira ku munara ukugenda ngo nyine copy ukora copy paste wawe wawe yego igihe cyose nyine uhora umureba uri kubyo ariko nanone uyu urebye yago buretse yago hatari hizina pondat yago ni mwiza ni umwana mwiza yago hatari hizina pondat ni umwana mwiza ariko yago hari hizina pondat riranduye yandujwe n'iki ako kantu kumva ryandujwe yuko yakoze ibintu bya danje bamwe mu bantu bari bari kumwe bishutize ntibagira ibyo bahuza bamaze kumwandi uko mbikubwiye niko kuri yagoponda ati w'uyu munsi aranduye ariko yarandujwe ako ikintu nibaza ibi bintu mwabirangije ubundi mukiyunga barabirangije ibi bintu barabirangize na uravunika imbabazi nubwo burozi murugana wowe utekereza ko ibi bintu bari buze kubirangiza na muntu numwe muri ibi bintu uravunikira amaguru none se pundi ti ntago bamukubise ibipfusi bakamukubita ingumi niki ngo bamuta muri rigo siwe muntu yavugaga ngo basanze mu nzu ye hariya yago yarabeshye pundi ti umuntu witwa Jeskizo nuko ibi bintu atabivuga yahamagaye yagaramubwira ati ngenje kukureba mu rugo pundi taramubwira ati tujyane ati tujyane akiva mu modoka pundi tibamukubise nk'ingumi nk'umunani bamuta muri rigore azabya kare umuntu wamutoraguye muvu yitwa Rick Rick muvu ibyo bintu urabizi ntabyo uzi warabyumvise ntago ibi bintu ndi kubabwira ari ibintu niba reba pundi tikuna reshye ariko si nk'umuntu ugirana ikibazo na pundi koko nanone kugera aho umukuru yago rero niwe muntu yacaga amarenga ba yasanze mu rugo iwe ngo yamusanze mu rugo iwe hoya yago hari awabeshye nago wamusanze mu rugo je yaraguhamagaye ngaza kurebe bazana na pundit ahubwo ushobora ko wari ubiziranyeho na je yamukuzaniye baramukubise pundit niwe bakubise ngo je rero yaba yaramugambani oya je nari birye mani burangiye no mu bantu nubaha kasuku ngenda mwubaha kubera ko yabaye boss wanjye ndamwubaha nubwo nawe ndamwubaha ariko ni umuntu no mu bantu bavuga ngo baramfashije buriya mani bro rekana nabikubwizemo n'ukuri nubwo je yampostingaga wenda akavuga ngo mbazaniye umunyamakuru mbazaniye umwana utigitaho umunyamakuru umuhanga ariko ni umukene nge yarampromotingaga mani bro je yamaye platform na kandi yamaye na platform ya nta kibazo je nari bibyereka nacyo je yavuze ngo we na Jade nta bwenge mugiye erega ibyo nta kintu bitwaye mani nje wuzu ukamvuga ko nta bwenge none se boss wawe ano umuntu wabaye boss wawe yahagaze akavuga ngo nta bwenge ufite bro ibyo ni ibintu bisanzwe ni nkuko naza nkavuga ngo ukiwiyogoshesha nabi oya nje ni neza sibyo ibyo ni ibintu bisanzwe ibyo bintu nibyo dukeneye muri showbiz ni mani guterana ubuse bibaho nanjye nje nkicara hano nkavuga ngo umuntu witwa Kasuka afite ibibere afite urudaro nini nibyo ni ibintu bisanzwe aje kavuga ngo nabwenye mfite yes ibyo ndabyumva nabyo birasanzwe ntabwo ufite nta kibazo cyangwa niko abibona nawe niko abibona burya buri muntu abafite kunabo ni ibintu uri kubyumva yego kandi nta nubwenye mfite oya ubwenge urabufite oya nabwo ari ukujyana kuri toilette surabufite gaunye oya nabwo biriya niko wabibona ibyo nibyo twagakwiye tukexpose hano hehe muri showbiz nkaza ngavuga ngo cyamuvunye gifite uruhara cyamuvunye gifite uruda uri kubyumva kandi niko biri ariko ninza nkifuza yuko bari buze gufunga yago aho niho hari ikibazo hari umuntu wifuje uko bafunga yago fata ku mavuta na Jihad ya wivanga ibintu bavuze ngo nuwo basabiraga ubutabera nta muntu yigeze bavuga ngo ajye gufunga none se bafashe yago bagafata n'uwo bari gusabira ubutabera bakicara bakabahuza mani bro njye ubwo bushobozi mbufite nahuza dabiju njye nkubwi reka nkubwire abantu nahuza muri uru ruganda wenda buriya dabiju wabanje wowe ukihuza na yago se ko bavuze ko yaravuze ngo papa yagutemye mu mutwe n'ubwonko buvamo egare ko umuntu wavuze gutyo mufitanye ikibazo wabanje ukihuza nawe egare hari igihe umuntu aba afite ikibazo n'ubuzima bwe agatekereza ko wowe nawe mufitanye ikibazo ibyo wari ubizi ndabizi none se umwana uvi wabo umwana uvi wabo mu rugo akajya kuba mu muhanda abafitanye ikibazo ni wabo cyangwa ni wowe ubwo ufite ikibazo no kandi icyo umuntu afite ni cyatanga yago se natanga ikindi kintu adafite yago hari yago muzima hari na yago pondate rero yago mubona uyu mubona kuri kamera ntago ari yago
ni yago pondat. Okay. Yago wachera, yago yago yago. Yago yago yago. Emi. Wacha. Uranjana. Ha oya ntago ndi bukwemere. Yago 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 yago. Yago yago. Yago waramuvugaga wachera agapoa. Uri kubyumva? Urumva ko mwamwirukanse ho kuva kera. Yago wachera ba ni ntanubwo abantu ntanubwo agiranaga ibibazo n'abantu. Emi reka nkwerekere ikintu mukwiye gukora. Nukuri kose kandi ikintu ngiye kukubwira nicyo mwagakwiye gukora. Mwebwe ni mwicare. Mushake ikibazo kiri. Buretz ni mumara buretz nahantu ikibazo kiri. Ikibazo kiri mu nzara dufite. None se ubwo nuwanga ko nkubwira ubwo ngaho none ibyo ngiye kukubwira. Singo yemuvunye nicaye imbere ya muvu. Hari kiri kibazo kiri nacyo ikibazo kiri muri show busy na mashari ninzara kumva yuko sabe yujuje miliyoni eh nta nzara iri muri ibi bintu emi na mashari mufite nta nzara iri muri ibi bintu nayo bamwe na bamwe wenda barayifite bamwe na bamwe ariko nkamwe muri ibyo nta inzara ihari. Ubu uyu munsi kuri YouTube hari ikibazo muri rusange. Na icyo kibazo nta muntu utagifite. Yago kuza kicara akavuga. Ngenda namwumva bro. Mane yago reka ngukisukure. Mane twarakwirukanyishije. Ariko mu bintu bakuvugaga ni ibintu bijyanye na show. Mane hari umuntu wavuzwe muri showbiz ko yateye amada kurusha Bruce Melody. Ntawe. N'uyu munsi baracyazana. Ariko umubaje imitima ntago yayiringanije uko melodi yiyumva kuri icyo kibazo ntago ariko yago yiyumva yago pondat ntago ariko yiyumva kandi kindi yago abo bantu bari kuza kukubwira ngo baje kugusaba imbabazi reka aka kantu nako nkagutemo ukumve barakubeshya ntago tuzi ibyo bavuga nyuma yawe uretse yago aba bantu bose baza kugusaba imbabazi abantu bose uzi neza ko wakire kuri kamera baje kugusaba imbabazi barakubeshya ndaguha urugero bahatima kacuzi ko yaje kugusaba imbabazi none se ari bahatina yago ninde wari kujya gusaba indi imbabazi yago ari kujya gusaba imbabazi bahatima kaca kubera ko kugira ngo bahataze kuvuga icyo gihe isuko yago yari yavuze yuko bahatima kaca y'ibindirimbo mu ma studio sibyo muvu icyo gihe niyago ari kuza gusaba imbabazi ariko uyu munsi bahatima kaca afite filimi yitwa Diaspora aje gushyira hanze akeneye ya intention y'abafana bo kwa yago yumva yuko bari buze kujya kwa bahatima kaca Skaitu ni umucanshiro bro Skaitu uyu munsi nubwo ari mu kunyange yabamuvunyi na yagakaka yamubwira ati ngwino ngo akazi twirirwe tuzibura abantu Skaitu yaje ni kunyange Skaitu yari akeneye abantu bari buve kwa yago kuri yago TV show bajye kunyange bajye kureba ibiganiro akora uko niko hanyuma se ubwo super manager yari akeneye iki super manager yari akeneye none se kujya kwicara kuri cano y'abantu 600,000 ni kimwe no kujya kwicara kuri cano y'abantu 2,000 ntago ari kimwe none se bahari hashize igihe kingana iki yaguye umunsi afite abantu bamukurikiye kandi nayo nawe ntago ari gukurikiranwa kubera ibiganiro byiza ari gukora kubera amatiku nawe yinjiyemo nibyo bintu ari gukora sibyo se niyo mpamvu abantu bari kumukurikira super manager kuza kwicara kwa yagwa ageze ngo usare urundi rukunda mukunze ntarwo nta nubwo Skaitu hari n'urukunda kunza yawe nta nubwo akamaro rwose ari urukunda gukunze nta nubwo bahatima kaca ari urukunda gukunze buri muntu wese aba bantu twese turabeshyanya muri uru ruganda rwa showbiz ariko nimba ikubwira nindamukambe mubwira aba yumva ko nyine ari ibintu bibi aba bose baje ukuri guhari iyi mihanda nta kuri kubamo ariko ibindi kuvuga ni ukuri oya hagati y'abantu ntago navuze none se reka nkubaze ubu yago nafata ku mavuta basubiranyemo o nyakwigendera Eva Bravanap sibo bicaye iteretse kuri kabyinyi sibicaye bagasobanura uburyo Bravan yapfuye aba bantu ni bari inshuti subiza bari inshuti bapfuye cyaka kanya fata ku mavuta yafungwe YouTube channel na wakeneye igyes ariko numvishe bafite namapya menshi da ubwabo baraziranye ariko mureke man ariko ibi bintu Ibi bintu muraza kubona ibindi bintu mwebwe mutigeze mubona n'amaso yanyu ikintu mwagakwiye gukora ni ugushyira hamwe mu gasenyero umugozi umwe mugakunda na mukubaka iki kigo cyo kuzana ibyo nanjye aha ndabi
nicyo kibazo urumva uburyarya urumva uburyarya mwese muri muri ngo mwese muri muri ngo ibintu bihagarare ngo bihagarare bihagarare ngo birangire muhereze niko ibintu birangire oya utuvugisha ukuru tabeshye mu mutima wari gutekereza ngo bira bintu byafata ku mavuta ngo nayo ngo birangire cyangwa uri kuvuta yaba byari bishyushye nunda gasubizo oya eh nibakomeze bishyire hanze bazana de makuru sibyo narimba kugira nibakomeze bishyire hanze eh turajya kubeshya abantu gusa kandi mu mitima yacu bo nibakomeze bishyire hanze nibishyuye rero reka nkubwire mu reka nkubwire buretse buretse muvu ibi bintu kwanza tubikureho urujijo sibyo bibayo bya bari gucuruza niba batari gucuruza niba batari gucuruza mu bihagarike sibyo mu bihagarike reka nkubwire ko niyo bya abantu niba okay nanone nawe wizana ibintu ngushake kuza kwicara ngo umve ko ngo ibintu vuze ngo ariko mu bihagarike none ngo ni mu bihagarike bro ntago yago yaza kwicara no kuri kamera ngavuge ngo Brian ni umutinganye avuge ngo Brian yibye amafaranga yaba ngazane karagahungu karya rimwe kumanywa saa sita ninjoro katarya saa sita ninjoro ngo kaze kicare kuri kamera ngo kavuge yuko ngo Brian bakundanye ngo bamuguriye inkoko ari uguca bro uzabaza ngaho noneho ukiraho ndakuretse reka waretse nkakubwira nanjye niba noneho atari ubucuruzi amuvuze inshuro zingahe ni nyinshi cyane twishyize Brian wataza watuje nkakubwira nyine na nijoro yongera mushotora egara ari kumuhatiriza ko aza akavuga nawe agahita abona aho andi yongera gufatira ubucuruzi bugakomeza bro reka ikiri yago nanza agira Kigali yagakeneye amafaranga yo kwishyura inzu ngabemo muri Kigali n'isuri guhakana gute ko ari ubucuruzi nanjye nkeneye ayo kwishyura inzu hano muri Kigali kubera ko ntakabanza nigirira uri kubyumva ndaho rwose muri iyo mihanda ndi kubwerabwera wa mugani wa Jihad uri kubyumva ikirifata ku mavuta nawe arakodesha Jihad arakodesha muvunyi arakodesha nta udakodesha uri kubyumva yagowe none ubyari byarananze imisiki n'amafaranga arimo Buretse ntacyo oya byari byaranze reka niko kure bro amatikaraje birongeye birakunze none se amatikaraje arongeye aracuruje sibyo yego none nanjye ubundiye hano niteretse kuri kwijyungujyu nanjye ndimo ndacuruza ahubwo navuga abandi bagiye batera amada akomeze nge nanubwo narinze ko umuntu witwa afata ku mafuta sambanira muri sauna nabimenye kwaya bara abantu baranaziranye no kumva ibirenze byo ariko reka nongere mbisubiremo yago wafashe uwo mukobwa bagushinja wowe man ubundi ushaka yuko ibintu bikemuka fata zekibi cyangwa utanga ikirego mu rwego rw'igihugu rw'ubugenza cyaharibwe sibyo mu nge umbwire ko inama ngiye kumuha atariyo nafate zekibi atanga ikirego avuga ati uyu muntu arimo aranyangiriza izina mu mategeko biremewe uvuga ati uyu muntu ari kunshinja yuko namuteye inda kandi njyewe ntayo namuteye namusabye ko dupima DNA yarabyanze ni mwebwe nimushyireho imbaraga zanyu tujye gupimisha DNA noneho wowe n'ubumwere uzongera kukuvuga uzatanga ikirego muri ribuvuge ngo uyu muntu ari kumparabika kandi ibi bintu narabibayeho umwere igihe rero cyose ibi bintu bitaraba ngo tubibone ngo tubone ngo Ribu yatumije uwitwa Zekibi ngaze asobanure ku kintu kijyanye no guterwa inda niba bikuvugaho naribe Brian niba ibyo yagavuga ari ukuri cyangwa atari ukuri tanga ikirego kuvuge ngo uyu muntu arimo aranshinja ibi bintu bijyanye n'ubutinganyi nari umutinganyi niba nta niba uri wene utanariwe kandi umubiri ni wawe ukwiye kuwukoresha icyo ushaka imana yaguhaye igitsina cyawe wagiye ihene wagiye ipusi wagiye inturo ni uburenganzira bwawe Jihad imana yaguhaye umubiri wawe ngo ukoreshe icyo ushaka ngiye ntabwo ndi umugenga wo kugenga uko umubiri wawe ukoresha umubiri ni uwawe sibyo se yago igitsina ni icyawe umva barongora umugenda sha umva hera Kigali ujye Gatsata ujye Nyacyonga ujye Masaka uveyo wikoze Nyagatare igitsina ni icyo ufite uburenganzira bwo kugikoresha n'uburenganzira bwawe wararongoye Dabiju nawe yaraje hari ibyo wamukoreye mwese nawe ari gutuma tumuvuga ngiye nta kintu ibyo bintu bimbwiye ahubwo icyo dushaka mwihamagara ngo inzego ngo mwikwikururize inzego mana mwongere yakuraga ibiganiro bya fresh sibyo se nibyo yago rero yivuga yuko ngo abantu bamurwanyije kubera ngo indirimbo suweje none se man yago yakoze indirimbo za danje kurusha niyo Bosco subiza
buri wese n'ukagira ukagurwe yago ntago yakore ntago yakoze indirimbo kurusha Mr. Kagame kandi nawe nagakunzwe arakunzwe ariko boretse gato oya kubuda kunzwe ubuntu ntago bisobanuye mu banyamakuru bro tujye tuvugisha kuri ntago mwigizemo ukunda Mr. Kagame buri gihe habaho ibitaramo byinshi bigiye bitandukanye ako na umutumira kandi biva muri aba bantu twitwa ngo turaba promoter hari kuri space ngende ndagenda ngotinga ibintu bya space akubundi murashinja yago ngo yishe umuntu mwarafatanyije kwica uwo muntu nese ubwo bivuga ko none abafite aho yabikuye please ma uyu munsi n'ahantu ndi bubagamire ko kubera umujyaga uyu munsi ngiye n'ahantu ndi buze kubogamira muravuga ko yago yishe umuntu mwari muhari uwo muntu amwica mwarafatanyije ese niba yaramwishe wowe ubivuga ko yamwishe uri ribu uri polisi uri CTU cyangwa uri igweja wa mugani wa mwana witwaje izo nzeye kuvuze urushinzwe kubikurikirana ni ribu gusa please muve ariko ariko ngiye nubwo ndi kuvuga ngo please mubive nababwira iki ariko ibintu bijyanye nironda koko nironda karere mubikure muri showbiz uzo vuga ko emi nta bwenge mfite yewe ntago mfite ni wowe undandata ni wowe unjyana ukangeza mu rugo ni wowe unungiye umuryango kubera ko ari wowe ubwenge bwanjye ni wowe bwonko bwanjye urantekerereza uko ngomba kubaho ibyo ndabyemera simbi hakanye emi nta bwenge mfite ntabwo pe se nta bwenge ufite kandi uri umuntu w'umugabo ariko wowe ubufite uri kubukoresha icyo ugomba kubukoresha wenda ngiye mbukora icyo nagomba kubukoresha ntago nshyigikiye jihadi sinshyigikiye fata sinshyigikiye yago sinshyigikiye buriyane ariko nanone abo bantu bose ku bundi banga yago bapfa iki hari umuntu waje kuri space abaza yago aramubaza ariko se yago igihe cyose ni wowe wowe iyo wisuzumye ubona nta kibazo gihari yaramubwiye ngo si umwere ngo nawe yabigize mu ruhare yaramubwiye ati njye si ndi umwere nanjye hari ibyo nagengera mu ruhare nabonye ngo video za yaga ari kunywa urumogi ntabwo njye nshobora kuko yago hariya ndabona yari ari kumwe n'umuntu uri gushutinga afite kamera sibyo ra ashobora kuba yari ari gukora video iri bugaragaremo urumogi cyangwa se n'icyo kintu yes ibyo byo ndabyemera sinshobora gufata umuntu ngo mushinje ngo urunguru n'urumogi yanyweye sibyo mane tujye dushyiramo n'umubwenge no mu bintu rimwe na rimwe dukora uretse ko nanone 50% ndabyemera ko ari urumogi indi 50% simbyemera ko ari urumogi amaraso niyo yemeza yuko yarunyweye nirwo nimba abyemeza ko amaraso yari mu rumogi ribu nikwiye kubikurikirana twebwe nta muntu hano ukwiye kubikurikirana kabiri yago yanywa urumogi atarunywa nawe bireba ntekereza ko nta muntu bireba ubuzima nubwe yago yanywa itabi rijya mu bwonko bwawe okay ngomo bwanje siko butari mu mutwe wiyo ryajya mu none se nyine ntaretse buri muntu akareba ibimure buri muntu akareba nyine ibikwiye nimba wumva umuntu nicara akaza akakuvuga nigiye bari president wa republika baramutuka baramuvuga nawe mubona ibikorwa yatugejejeho mubona kuntu ibimeze wowe urinde utinywa kuvuga Buriyane yari man Brian munamuhe namahoro. Brian yarakijijwe. Izina ry'Imana Brian ni mu muhamo. Ukomeza kumuzana muri ibi. Brian ni mu mwihorere. Ukomeza kumuzana muri ibi bintu Brian yarakijijwe. Mu rurwano kwanyu umukobwa yakiriye Yesu nk'umwami n'umukiza we ntagakeneye kuba muri ibi. Bano ureba kuntu kamuti tikirekerera. Yamukubise ngikintu bita ingume. Amugaruzindi bamuta muri rigori rikirikaramufata umuntu rero yago yacaga amarenga ngo yasanze mu rugo mu minsi ishize
ngo nuko banze kubivugana ipundi ya ngo ntago yamusanze mu rugo ngo yarakiva mu modoka ahita rya ingumi ya mbere ahindukiye rya kabiri yee bahitagwa muri rikoro rikirikara muterura rero mwabantu umwe sha harakandi kanunje numva abantu bicara mukitwaza ngo mwafashije abantu eme hindura page niba winjiye muri ibyo bintu hindura page uretse gato umunwa nuwanje umunwa suwawe uri kubyumva umunwa nuwanje suwawe iyo umuntu yiciye akavuga ngo yaragufashije buriya iyo utumiye umutumirwa akaza kicara kuri kamera wowe nago mwese muba mufatanyije muri babiri iba ari win win mba nicaye abantu banjye bakamubona nawe uba wicaye amafaranga akinjira wama amadorari abiri wama rimwe ariko sinari kuye mu mufuka wo kwa mama cyangwa papa nari kuye muri wowe mu byo wavuze abantu bakicara bakabireba wabyumvise ako kantu rero ne tukakitiranye ngo tuvuge ngo bakana kango byagenze gutya sibyo okay ibyo bintu bibe clear wamfashije wese ndamushimira wa ariko twikure muri bibi harya nabonye abantu akivye bora byo kwa yago tubiveho reka duhindure page navuze byinshi abagira amatwi barumva fata na yago babaye inshuti cyane ahubwo yago yabaye inzobati hano yari igikara yabonye amafaranga ikikwereka yuko nyine twese twagira ubuntu n'Imana iyo umuntu abonye amafaranga hari ukuntu fata ku mavuta nawe nabuzima nubwo yarabyibukiye bindi bintu yabibatanzemo ariko fata buri hari urwego hari ariho inama umuntu atafashije muri iyi game uribuka inkundura yafata ku mavuta na Brian ariko n'abantu batiyunga njye yago niyumva bishaka njye azambwira ikibazo dufitanye personal turi babiri twicare tubikemure tuvuge ngo bimeze gutya na gutya sibyo njye ni njye bikubwiye ariko yicarane na Brian yicare nk'aba batije arakabendera mwana nibo bagafasha aba bantu nk'aba barine gahongayire nibo bagafasha aba bantu kubera ko aba bantu bose babaye inshuti arine gahongayire byarakuruhije guhuza yago na Brian kuri inshuti na Jihad byarakubonaniye kuri inshuti na yago ukaba inshuti n'abo bantu byarabananiye ako buriya Sabe na nuza abapfiki ako sha abatumirwa bazakora ishyano niyo mpamvu manibura utamusanga muri ibi ariko ikibazo nibaza utumiye umuntu undi akamutumira ubundi biba bibatwaye iki sinzi ikibazo kiba kirimo ariko mu gihe uwo muri gutumira byemera anabikunza nabyumva bibatwaye iki shasimbisha mwaretse ibintu mugashyira hamwe mugakunda mugasenyera umugozi umwe ibi bintu bishobora kuzazana ikintu kibi ariko urazi iyo ubizi ko umuntu afite umugore ukaza ukicara ukavuga ngo nzi abakobwa wasambanyirije muri sauna ese kuri kuvuga utekereza ko ibi bintu ariko man ariko oki umva uri kuvuga ngo aba bantu bari gupfa views ariko man uzi ko muri abasazi ahubwo ko usanga aba bantu bashobora kuba barendaga hamwe show bize ko basangira yigeze kubivuga show bize barasangira show bize barasangira bro murasangira eh ababwire iki musangira mbambareba mbambabona zajya mwijuru umuntu witwa yago n'umuntu witwa fata ku mavuta barahararanye turi imbirimbiri kabisa wowe ibire gufite wowe fata ku mavuta ibiro gufite by'abana usambanyije nawe hano za Nyamirambo urabizi tubiziranyeho abana za Kimisagara bo wasambanyije tubiziranyeho urabizi ko ari ikiganiro twagiranye hari umukobwa uvuga ko wamusambanyije hari Nyamirambo mu byitwa ngo sauna n'ibiki byose none utangiye kunyataka wowe Wowe urabizi ko mu mutwe wawe harimo bike cyane urabizi kuri n'ikinyabwoba none utangiye kwataka top shutter koko utangiye kwataka top shutter ubizi ko
hajegera hano kweri ngo mu mutwe wafata ngo hanyeganyega nk'igikoma cy'abandi batekera abanyeshuri ngo haranyeganyega garukiraho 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 kabisa fata fata ibyubonye wifata yago fata amatwe fata amashashi fata ibirere fata fata amamesa fata imbu fata mu mutwe fata kunda fata rero nubwo cyo gukora bino biboro fata bibonetse byose ariko izina yago wirifataho wirifu wabyumvise mane fata nawe yaje ahita aya magambo ndayaguha urayabona yego yagiye ngo icyitonderwa mwese murabizi ko ibiyago ari kuvuga ari byo birego ashinjwa na Zekibi yateye inda na Dabiju yafashe porono ndetse bose babigejeje muri RIB ni ikibazo kigihe gusa iyi ninyu iyi nyundo ni wowe nyizaniye kaze neza mboga zizanye kwa musamiye hejuru nk'wari waramuze arongera arandika ngo if relationship do not work for your try worship nafunguye YouTube channel muri bibiri ku itariki 22 z'ukwezi kwa karindwi 2013 ubanza wibuke aho waruri icyo gihe niyo wakwambara ipantaro ya papa wawe ikagukwira ntiwaba ubaye umugore wa nyoko umugabo wa nyoko oya mutayemo haje nabanyina ngo niyo waba wa ngo wakwambara ipantaro ya papa wawe hajemo nabanyina ko numva yamutayemo banza wumve ngo wakwambara ipantaro ya papa wawe ikagukwira ariko ni waba umugore wa nyoko muri make ni warongora nyoko ni waba umugabo wa mama wawe eme tujye hindura page ndayoboye tabagwe na nyagatare tabagwe na gitega biratandukanye nagi ibintu byari bikwiye mana umuntu ngafatana yawo no abo bantu baraziranye abantu biciye bagasesengurana urupfu rw'umuvandimwe wari witahiye Iva Blavana ari babiri nagi ibintu babikwiye mana uje no mubindi ibi ngibi ni ibyaba bahuje amanyo barahogana mugani wa Skype Sandrine isheje Imana imutunze igitoki ati ntago yarabikwiye ariko ninde wundi munyamakuru cyangwa ninde wundi muntu muri uru ruganda umaze nk'imyaka Sandrine amaze warukwe ngo kubera ko ngo baje de bibio ngo bamaze ngigiye ngo harango muri RBA none se RBA bagiye kuhindura ikibina ara cyo gihe RBA yaba ari ikibina Imamvu Sandrine yagiye mwari anagabana bashobora kubitekereza ngo babyumve iyo baze gukora ikosa bagashyiramo undi muntu usanzwe akora muri RBA RBA yari gusubira inyuma igashonga mureba waruriho se arayishongesheje hoya kubera ko Cleophas ni umuyobozi mwiza ni good leader ariko buryo uri umuyobozi mwiza ukazanamo ikintu kikijama mu bantu muri kumwe biranga bageraho bakaguca amazi igihe icyo ari cyo cyose birabira yego rero hari hakenewe andi maraso mashyashya muri RBA ariko utandukanye n'abo bantu bari mwaho ngaho n'abajama ku ruhande ariko nago bazi imipangire n'uburyo strategy Sandrine nakoresheje kugira ngo Kiss FM be Kiss FM ariko nubwo Kiss FM yagiye gusigaraho Kiss FM ibi igiyemo akantu bita akabazo gute saba haribo ntibahagije baretse wumve erega bro gutakaza umuntu nka Sandrine isheja mwatangiranye akarema radio bro bura Sandrine yaremye Kiss FM yaremye Kiss FM man ikintu kikwereka ko Sandrine yari Kiss FM abantu bagiye bava muri Kiss FM Sandrine yarahagumye abantu bamuryamaho akora strategy reba abantu bagiye bamuzanira ko ngo bakorane
reba abantu baje bamuzanira ngo bakorane. Uncle Austin agira gutya ngo agiye ngashinga radio. Uriya yari kwamamaza, kuriya ni kwamamaza, yari kwamamaza Power FM. Ariko yari agiye akurikiye amafaranga Power FM yari imuhaye. Yari kwamamaza mwana. Sandrine arahagoma aravuga ati se ko Uncle Austin agiye ninde muntu waza. Mana ari kureba Sandrine ariko mana. Buriya RBA irungutse. Sandrine reba abantu baje bamuzanira, bamuzaneho Jean Tigide ashimaho biranga abona nago umurindi Sandrine ariho abona nibihura. Bamuzanira andibu umuntu. Buriya andibu umuntu ajye yicara ashimira umuntu witwa Sandrine. Nuzajya wumva andibu umuntu ujye wumva butera. Sandrine bro. Sandrine niwe wiremeye nde? Butera. Andibu umuntu. Narusine reka. Buriya Rusine ni umuhanga. Buri umuntu usanzwe ajya kuri muri public y'abantu akababwira abantu bakamukurikira bakamwumva, noneho kuri mikoro kubwira abantu batamubona batamwumva biroroshye, sibyo se? Ariko wumve urebe utuntu yazanaga, urebe ibitekerezo yazanaga kuriya gukina filime. Rero Kiss FM shamwihangane mu buzu umuntu, ariko umuntu watekereje umuntu uri kurokrita muri iyi minsi muri RB ni umuhanga. Baba bikojeje kwa Kenis. Bazanye uwitwa Bote Mushashi ndamufana we. Ni mwiza avuga neza ni numuhanga. Reba ufite Bote Mushashi, ufite Sandrina, ufite Gloria Mukamabano. Ufite noneho mushuti wanje. Evelyn Umurerwa yokabyara. Nakosha kuki muri abana babi mwana. Gute. Usko nabonye mwarimu wa chamana. Champion Kagabo. Abantu kuri Twitter bari kwandika ngo. Ubivuze se nkaho ari nje uri wabyanditse, kubimbwiye nkaho ari nje wabyanditse. Ko byibura ngo se. Ngo byibura ngo iki? Ko Champion Kagabo ngo bamujyane ngo Sandrine ngo nababarire ngo afate ngo Champion Kagabo bamujyane ngo korora ngo nimba ari nguru. Ubwo zantu byavuye kwirahira rya Perezida wa Repubulika igihe televiziyo Rwanda yatindaga gushyiramo umuhango wari uri kubera kuri stade. Ariko uretse ko RBA y'uyu munsi iyo baza gukomeza bakayihatamo abasaza byari kuba birangiye. Byari kuba nako nanone byari kuba. Uretse uraza kubona icyo bita Sandrine, uraza kubona ejo baranamwakiriye by the way. Amafoto nayo ndayaguha amafoto arahari cyangwa ujye kuri RBA ubirebe baramwakiriye. Ariko muri RBA harimo abantu batabyishimiye. Nta nubwo mwabyishimira bamwe na bamwe. Bifuzaga gukomeza ari agatsiko ko muri RBA bari bakenerera umuntu uturutse hanze uzanye ayandi. Buriya Sandrine ngo ku kazi. Ameze nk'inkotanyi mwana ku murimo. Yaranivugiye ngo ni intare y'ingore. Muhagarare hamwe mu feeling amategeko ya Sandrine mu ya feeling agiye guhindura ibintu byinshi. RBA muraza nibyara gutungura ndi bumuntu bamuteruye anti bumuntu Uncle Austin ukamubona muri RBA. Sandrine akabereka akabwira ati aba bantu ibi bintu babikora byashoboka ngayo ngo kubwo Sandrine Imana imuhe umugisha kandi murindire mu byagiye mu Sabe. Murungi Sabe nabonye abantu bamwihaye ngo yakoresheje umwana utujuje udafite imyaka. Kuri ngewe kuri Sabe. Ngira umwana yari yicaranye na yari yicaranye na nyina kuri Sabe. Ntabwo ari nyina uriye. Kuko numvisha avuga ngo mama we yapfuye niba ngo inda ngo amezi atandatu ngira ngo ibintu nk'ibyo. Uri yaramurera. Birashoboka. Birashoboka kuri ari we bamusigiye. Nge nta kibazo. Nta kibazo mbibonamo ahubwo ikibazo cyabaye ku magambo Sabe yabajije kari akana. Kajyanye na Banyambo na Batiti. Kandi uriya mwana ni inshuti ya Banyambo na Batiti. We rero uriya mwana ni ukuvuga ngo abantu bareke kubyitiranya, ntabwo Sabe yigeze bamushinja ko yakoresheje umwana, kuko umwana yari yicaranye n'undi muntu mukuru ndetse afata nka mama. Abonekeza ko icyo bamujije ni ya magambo bamubajije ajyanye n'aba besto na besto. Kuko uriya mwana kubaza ngo besto nande bakora iki? Kandi tuzi ko besto na besto baryamana. Bivugwa ko banyine baba baryamana. Ntekereza ko wenda nta kibazo kiri. Ariko kandi ntekereza ko nta kibazo kirimo.
Sabe akuri ibiganiro. Nese twinjire kuri ako kantu gato ya Emmy. Ubundi urebye uri ya mwana wabona yujuje imyaka yo kuba yajya muri social media kuko turabizi ibiganiro bimwe na bimwe ari gukina filimi buretse ibiganiro buretse abaye ari filimi ari gukina kubera iki saba kina filimi bose aba bana babakinisha filimi kubera iki nayo bavuga ngo asibizo filimi filimi ntago ari ikiganiro ako n'umwana n'ugukina ariko n'umwana na magambo umwana ura mwana yakoresheje hari nakandi kana nabonye kari gutreningwa na mama wako yarakibirinduye uriya mwana uriya ngo ni grace wa undi bavuga ngo yatwaye abagabo babana uriya niwe mama we nyina wa uriya mwana atwara abagabo babana niwe bavuze siwe grace niwe bita grace uriya rero uriya mwana mama we ni grace niko bivugwa niwe babana niwe umureberera riba ugitangira ibe hafi aka kana batangiye kugira ubaka kana kazajya kajya mu ishuri niba kigisha ngo imibare ngo kabwire ngo mwarimo ngo riye ngimanyeretse ko ngo bakubirinduye ibi bintu ntago ari sawa emina none ntago impano y'Imana ntagiro irobanura oya bro reka mbabwire ibi bintu mu byiworere ibi bintu byaba bana muzana kuri izi mbuga nkora nyambaga ubu nk'uyu mwana yakubwiriza ngiye no taruye umwana kumbwiriza byagorana Imana ikurinde